Mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu nibwo bamwe mu baturage batuye muri uyu mudugudu wa Gitaba mu kagari ka Nyakabungo mu murenge wa Jari batabaje itangazamakuru ngo nyuma yuko bari babonye icyo bise akaga kuri bo ku muturage waje akayoboza mu rugo rw'uwitwa Nkunda Umukiza Eliyabu ngo kandi akahayoboza yarasanzwe hagenda ngo akajyanayo n'uwo bavuga ko ari umukunzi wa Eliyabu ngo mu gihe kingana n'isaha imwe bakabahuruza bababwira ko ngo basanze Nkunda Umukiza Eliyabu yiyahuye. Nibyo byatumye abaturage bacika ururondogoro dore kubwo twahageraga bavugaga ko bashatse kumwica ngo ahubwo bakaza kugira ubwoba bakareka kumuhorahoza ngo kubera yuko icyo babishingiraho ari iki gikurikira. Twari twicaye hara ku muhanda hanyuma tubona umugabo utiharaye epfo mu gashyushya yaje ari kumwe n'umugore n'undi mugabo hanyuma batuyoboza aha ngaha kuye muvandimwe kandi mu kutuyoboza bari basanzwe aho hantu hano bari basanzwe bahagenda umugabo ntago ari ubwa mbere yarakandagiye hano muri rugo hanyuma nyuma yaho twamaze kubayobora haciyeho nk'isaha bagaruka batubwira yuko basanze umuvandimwe ngo yiyahuye batubatwa ku bufasha rwo kumuterura tumushyira mu modokari nibyo ngibyo mwasanze mujya kumuterura mwasanze hari ibimenyetso byo kwiyahura rero mwahageze mwabonye imeze bite nange nta bimenyetso nigeze mpabona bisa nuko wenda ashatse kwiyahura sinzi wenda niba hari babanje bakabivanaho bakabibika simbizi kuko nge ntabyo nigeze mbona izo nzego nyine za komenzi iperereza zikumva ko nimba kuko yiyahuye nimba ari abavandimwe bandi bari bashatse kumwica ubwe ntabwo tubizi nimba yaba yiyahuye cyangwa se ari abamubujije ubuzima natwe uko baje batubwira niko twabibonye tumubona bamujyanye gusa ntituzi icyo yazize ngo ngende umuturanyi we wabigira amakenga kubera yuko niba ntuye kuri uru rugo rwa hirya cyangwa se hariho mu rugo hari abantu bahari bahaba burya ntabwo watabaza abantu bakure habaye ikibazo kandi ubikeka ko hari ikibazo cyabaye ngo we kubwira abahafi ngo babanze bagufashe murebe ikijya mbere ubwo rero ni ugukora iperereza bakamenya neza ariko bagomba guhera ku muntu bacuditse cyane umukobwa witwa Claudette kuko ni nawe twasuranyije bwa mbere nkigera akigera ahangaha kandi ntiyigeze ambwira yuko hari ikibazo gihari kandi nari negereye ahangaha bajyanye kwa muganga ntago nzi ahantu ari ubungubu ikigaragara cyo ntago wamenye impamvu yatumye bayoboza kuko uwo musore uwo mugabo wamutwaye Papa Fabu niba ari Papa Fabu ni inshuti ye ya hafi cyane kuko ku buryo nta kuntu yaba atazi hano kubera ko barakorana umunsi ku munsi ni nawe umucyura mu modoka buri gihe niwe umutahana ubwo rero urumva yuko uko byagenda kose hari ikintu bazi mwakabegereye mukababaza mukumva umukobwa ubana na Eliyabu mu nzu abereye nyirarume twamubajije nimba Eliyabu hari ikibazo yari asanganywe cyatuma ashobora gushaka kwiyambura ubuzima adusubiza agira ati yatashye nyine nko mu masaha 7 n'iminota araza ngenda akingura amaze gukingura yinjira mu nzu amaze kwinjira mu nzu ajya mu cyumba kuryama nanjye njya kuryama noneho mu gitondo mama wacu arampamagara kubera ko twari dufite gahunda yo kujya kuvuza umukecuru uri hano noneho arampamagara ngo ari kumuhamagara kuri telefone akamubura noneho arambwira ngo nimbyuke ngende mukomange ndebe ko akingura mubwire ko nyine ari kumushaka ko bajyana umukecuru kwa muganga noneho ndagenda ndakomanga ni abishuka Yosef ni mukuru wawe oya ni mama wacu ubwo ni mushikiwe noneho ndagenda nyene ndakomanga yanga gukingura ndongera ndakomanga yanga gukingura mpita nisubirira kuryama noneho haza umukobwa bita Claudette irindi zina rye sindiza noneho nawe arakomanga yanga gukingura turakomanga yanga gukingura duhita duhamagara uwo mugore nyine ahita aza hano barangije baraza barakomanga nabo biranga bimaze kwanga nabo hamagara abandi baraza barangije nyine baca ingufu baca inuzi siriri binjiramo bamaze kwinjiramo nyine nahise mbona bamusohoye bamutwaye bahita bamujyana mu modoka umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Nyakabungo Hatungimana Claude avuga ko bagiye gukora iperereza ryimbitse ku cyaba kiri inyuma y'umugambi mubisha wo gushaka kwambura ubuzima Nkunda Umukiza Eliyabu nibyo koko amakuru yuko uyu mugabo witwa Eliyabu yagerageje kwiyahura twayabonye ahagana mu masaha 3 tuyahawe n'ubuyobozi bw'umudugudu wa Gitaba
turagerageza kuhagera hamwe n'inzego z'umutekano ariko tuhagiye dusanga ibiri kuri tele ibyo abaturage bavuga ndetse n'ibyo umuryango uvuga bitandukanye n'ibyo twagiye tugiye kureba kuko twagiye dusanga umuntu yamaze kujyanwa kwa muganga kandi yajyanwe n'umuntu utaramenyekana ubu ngubu nubwo ari kutubwira ko arimo umushiki wiwe ariko ntabwo turabona gihamya ndetse twagerageje kugera naho yararyamye bivugwa ko yariho yaba yihaburiye dusanga nta kimenyetso gihari kigaragaza ko yiyahuye akurikiye gukurikirana kugira ngo tumenye ibitaro yabajyanwemo ndetse n'uwamujyanye tumenye n'icyatumye amujyana atamenyesheje ubuyobozi kandi n'umuryango uhamya ko batari babizi uburwayi bwiwe hari ikibazo yabo yarasanzwe ufite cy'uburwayi cyangwa se impamvu runaka yatuma ashobora kwiyahura biravuga ko Eliabu aje ahangaha vuba ni umuturage wimukiye muri kano kagari vuba ariko bivuga ko aho yarasanzwe atuye yarafitanye ibibazo n'umugore bari barashakanye gusa twe nk'ubuyobozi bw'akagari ndetse n'ubw'umudugudu abarizwagamo ubu ngubu ntabwo twari tukize icyo kibazo ku murongo wa telefone twavuganye n'uwo bivuga ko ari mushiki we banajyanye kwa muganga nawe ashimangira ko ngo Eliabu yarashatse kwiyahuza umugozi ashimangira ko umugozi yaragiye kwiyahuza bawusize mu cyumba asanzwe araramo turishika niho turi ubwo rero nibwo bari kumwake barimo kumukurikirana njyewe nasanze hakinze urugi nitwe turukiye hari umugozi mwahasanze se wagereye yakoresheje ashaka kwiyahura cyane babikwereke icyumba kiraho ngaho nibabikwereke nta kibazo ibyo tumye umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ndetse n'abashinzwe umutekano n'uyu mwana Eliya wabereye nyirarume bajya mu cyumba Eliyabu yararyamyemo turazenguruka matora bayinaga hejuru bareba munsi y'igitanda umugozi bavuga ko Eliyabu yaragiye kwiyahuza ntihagira uwuciryera ibi nibyo byatumye umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Nyakabungo ndetse n'abashinzwe umutekano mu mudugudu no ku rwego rw'akagari bajya ku bitaro bya Kigali CHIK kugira ngo bamenye neza nimba koko ariho nkunda umukiza Eliyabu yaba yerekejwe tukigerayo ubuyobozi bw'ibitaro bushimangira ko bamaze kumwakira arimo kwitabwaho n'abaganga abaturage bavuga ko ubwo Eliyabu arabavuye kuri iyi si ya Rurema nta kindi arabazize arabaziza bamujyanye shishitabona bashatse kumwambura ubuzima ari nacyo bashingiraho basaba ko urwego rw'ubugenzacyaha rwakagombye kwinjira muri iki kibazo Beat MTV mu kagari ka Nyakabungo mu murenge wa Jari mu karere ka Gasabo Ndindahiro Valensi papi abiganje muri iki kibazo mu rubyiruko rw'abana b'abakobwa ngo baze baturutse hirya no hino bagahurira muri centre ya Mburabuturo mu murenge wa Mukarange bakakorera ibikorwa by'uburaya n'ubusinzi igihangayikishije abaturage bahatuye nuko ngo urubyiruko rurimo kubasenyera ingo rutwara abagabo babo aha abagabo banasahura ingo bagashyira abakobwa abaturage bagahera kubavuga ko ubuyobozi bw'umudugudu batuyemo ndetse n'akagari ka Mburabuturo bwabateranye kuko ntacyo ubwakoze kuri iki kibazo nyamara bo barakibagejejeho twabuzemo twatanze icyifuzo ku buyobozi turavuga nk'indaya ziri muri uyu mudugudu zaba izivukamo zaba izituruka mu yindi midugudu umuntu wazanye indaya bajye bajya ku muyobozi iyo ndaya ayanzure noneho cyangwa bayipurezante aho yaturutse cyangwa bayirukane mu mudugudu zibashe kugabanya ibibazo ziri guteza izo ndaya urugero nshobora kuba nibaniye neza n'umugabo indaya ikaza ifite amafaranga hari aho yavuye gukora uwo mwuga w'uburayi ikaza ikagurira umugabo wanjye ikamushora mu mwuga mu ngeso z'ubusambanyi icyo gihe nkanjye mugore w'uwo mugabo bizambangamira ni ikibazo cyane ikibazo cya kabiri ashobora kuba yaje mu kabari k'umuntu afite amafaranga menshi yavuye gukorera ahandi akaza muri uyu mudugudu noneho yamara kuyazana akaba yateza agisida ku mucuruzi yaje agana avuga ngo ntiwangaruriye cyangwa umpaye make ugasanga intambara ziravutse mu mudugudu habayeho no kurwana urabongera atereka inzoga ahubwo akavuga ati nayo niyo ntabwo nagikamba rero ukamuhakana ugasanga umwe ati umubyeyi wanjye nituvuga rumwe ugasanga undi nawe ati papa nituvuga rumwe asenze ibyuma ibyo ngibyo bararamo mbese bimwe nuko tubwira nuko babwira ahubwo bakaza amaronda kuko amaronda ye ntahasinze uko ameze ngira ngo nimba nawe bigamira nimba nawe baba basinze ntabwo
Mu kumenya byinshi kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Mburabuturo Ngirinshuti Theodore yavuze ko atarazi iki kibazo ngo gusaba kaba bagiye gushaka uko bagikemura kufatanya n'inzego z'umutekano. Sinaje kukubwira ibyo byose ntacyo nahaka nta n'icyo nakwemeza. Ariko ngo iki kibazo cyose mbona kijyanye n'imyaka y'abana bari munsi y'imyaka 18. Wenda bakiruza wenda mu buryo bugize wenda nange simbona iyo kesi yo kuvuga ngo abana bari munsi y'imyaka 18 rwose iyo nabandi gukoresha burundu kuko si tuko nta niyo ndabona wenda cyangwa yaba ngiye kugifitanye na kitifu yaba yigeze kuri kibu yaba wenda niyo namenya ayo makuru yayo ahubwo nafashe nange nkamenya amakuru nicyo kintu cyaba kiyoza. Iki kibazo cy'urubyiruko rw'abana n'abakobwa rwishora mu bikorwa by'uburaya muri aka gace kikaba gitizwe umurindi n'abana bava mu ishuri bakiri bato, igifatwa nko kunanirana bagatangira no gukoresha ibiyobyabwenge birimo inzoga nyuma nta bushobozi bafite bwo kuzigura. Fulgence Mubasha Nkwaya, BTN TV, mu karere ka Kayonza, mu murenge wa Mukarange, muri Satire ya